ndaye ariko undi nibiki ndaye nibiki bizi ikintu bavuga njye nyine ibyo abantu bavuga nibyo nakira buriya wasanga ari byo ariko babibona buriya nibyo uko ariko babibona ati ngo ni iri gusigikira ngenzi yacyo ndayambaye ati buriya iri gusigikira ngenzi yayo kabisa bo mutesi nimba narabisobanuye uburekano ngiye mbisobanure uburaya bamubaraho sinzi usono bw'uburaya icyarishye sibyo kuba barimo bo bashaka ko akurikiza ibijyanye n'amarangamutima yabo ahubwo bari kumwifuriza kuba uho sibyo we icyo ashaka gukora arashaka kuba we uwari we akagira umuntu baba hamwe nawe donc kugira ngo yirinde ibyo byose sibyo kugira ngo yirinde babandi bazamufatirana kuko babona ari wenyine kugira ngo yirinde babandi bazamu tenda ndabyita gute bazamubona muri iyo cadre kuko buri umugore yo yibana umugore wese yo yibana iyo nta mugabo afite yibana niyo yaba adakora icyo kintu babona ko ari indaya akaba nzi icyo kintu yendagiye ntiyiziho ubwo ni nacyo gisobanura afite anakigumana uko ameze kugeza igihe ubwonko bwe n'imitekerereze ye izavira izasokeramo uwo mwanda agatangira gutekereza nk'uko abantu batekereza uko rye niko nabyita naho ndi kubi indaya se indaya abantu bitwa indaya abandi bakitwa indaya ntabwo ndi buze hano ndi bubirwanye nuko ibitekerezo byabo babitanga ariko abantu bajya batanga ibitekerezo mu buryo bwa kinyamwuga reka mbite gute bajya batanga ibitekerezo mu buryo bwa kinyamwuga badafite gutukana cyangwa se badafite kujudging someone batazi nawe ubundi tubabaha ibitekerezo byanyu mutange n'ibindi no kuri iki that's fine nimba ubibona ko ndi indaya ubwo ndi indaya ubwo nimba ubibona ko Mutesi ari indaya simbizi ni ibitekerezo byawe bitewe n'uko mu mutwe wawe hameze bitewe n'umwanda uri mu mutwe wawe ariko yes ufite that in mind ikijemo cyose wemere kugisohora kuko ntabwo watanga icyo udafite mu mutwe utanga icyo ufite mu mutwe utajya ute ubwo wakavuga uti Eliane uvuga biribwa nahubwo afite aho uriye n'uburayi ubwo niko mbyumva ntabwo akaba ibyo akora abyitirira abandi se waba ushatse guhuza ibyo ibi bintu biri kuri iyi mihanda byaranavuzwe ko ngo burya yaje gukizwa hari ukuntu mbere byari bimeze simbizi ntabwo nari impari ariko ndi kuvuga ibyavuzwe hano biri no mu makomantari nabonye ko nawe harashyaga mbere y'uko akizwa nuko nabyumvishe ntabwo mbizi nta nubwo mu bimushinjije ariko nabyumvishe uko ngira mu magambo make avunaguye nushyiremo wenyine gukomeretsa yari hano ufata undi ntabwo nanamukomeretsa kuko nta nubwo mwanga koza imirambo n'akazi akandi nk'uko kuko amafaranga minister ahembwa kuko yicaye muri office nziza n'amafaranga uwogeje umurambo ahembwa kuko yogeje wa murambo ariya mafaranga ntabwo aza afite impumuro itandukanye amafaranga yose agira impumuro imwe sibyo kandi akamaro amafaranga tumarira ni kamwe ntabwo amafaranga kubwira ngo nyamara jyewe wankoreye wambonye jyewe amafaranga wambonye kuko wacukuye imisarane cyangwa se wogeje imirambo ntabwo ndi bugukorere ibi ngibi kuko wankuye hariya sibyo na cyangwa se anda kubwira ati ntabwo ibi ngibi ndi bubikore kuko wankuye hano abantu bita by the n'akazi gasuzuguritse kabaho gapfa kuba kagutunze gapfa kuba kagutungiye abantu gapfa kuba kagize rero ibyo bintu mbifata nko kwishongora ndetse no kwishyira hejuru koza imirambo na cyane ko iyo mirambo tuba twoza n'abantu nkatwe sibyo nawe jo wapfa akakoza uwo muntu agakora akazi ko kukoza ni koza imirambo rero ni akazi ndetse kanavanzemo n'ubumuntu utakabaye ushyiraho komantere ngo unabigaye wumve ko unabipinze cyane ko umuntu woza imirambo ari akora akantu bwa bintu bisuzuguritse biciriritse ibyo bintu ni ukwishongora
kandi mu mvugo zo kwishongora namwumvise cyane akunda kugira imvugo zo kwishongora eh nagende gake bituriya mugabo inganzwa eh nubundi ni inganzwa iriya mugabo njye niko mbibona gute ina warabyivugira nyirubwite ko ehana ngo yamuhaye uburozi uburozi inzaratsi Eliane ha ngabe w'inzaratsi Eliane se arabyivugira arabyivugiye ati ngo jewe inzaratsi namuhaye Hano mu pasteri nabonye abikomojeho aravuga ngo umugore ujya guraguza ngo umugore ujya kuraguza akazana inzaratsi ngo ataniye hehe ngo nuwo sambanye bari kubihuza nyine kuko kubera ko kantu nyine we yivugiye yandirewe yaba yaragiye mu bapfumo gushaka iyo miti kwagenda nzakarekeramo Yes, reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari, natwe turakomeye turashima Imana. Umunsi ni umunsi ubanziriye oya ukurikira uw'Imana. Ni umunsi w'Imana. Bagira abarundi kazi, abarundi n'abarundi kazi si bavuga ngo ni umunsi w'Imana, ni kuw'Imana. Kwa Mungu. Ku munsi wa Mungu. Ku munsi wa Mungu. Cyangwa se ku munsi w'Imana. Kwa Mungu. Kwabyita kuwa ni nuko byitwa nyine. Ntabwo bavuga ku cyumweru, ku cyumweru yitwa kuwa Mungu. Ekuchimwe bavuga kuwa Mungu, umunsi wa Mungu. Turabaramukije aho mudukurikiye muherere rwose. Turabaramukije mu kivandimwe. Bwa ni abavandimwe. Sigaye ngira sinzi utuntu sigaye tumfata mu muhogo. Wajya urya unywa amagi. Njye njya amagi cyangwa njye nywa amagi. Ujye unywa amagi. Kuyanywa no kuyarya biratandukanye. Kuyanywa ubwo ni ukuvuga? Kuyanywa ari mabisi nyine. Ari mabisi? Uriya rero barabaririmbyi utanaririye ijwi hari ukuntu riza rimeze nk'iryikona nk'iryarayira hano ijwi ryanjye sa ngombwa ko ndisasira cyangwa nzarekera ni umunyamakuru ukeneye kuri sasira ngo wabona ibintu birakora bivuze kujya mu baririmbyi rero ibintu birakora oya ni sawa ariko nyine kugira ngo ukurure abantu ugomba gushyiramo utuntu tw'uturungu Ese kujyana igarura abantu. Nzi ko hari abanyamakuru dukunda kuri iyi mihanda kubera amajwi yabo. Cyane kabisa. Ariko nawe siribi. Thank you. Urashima Imana? Ndashima Imana. Ko mbona nta gategeza byagenze bite? Sha, ndumva mfite stress ukuntu. Byagenze bite se? Simbizi. Eh, stress ndafite igisobanuro cyane. Ndumva meze ukuntu. Wasanga ga stress nari mfite gashobora kuba haraho kari gafitanye ni isano zo kwenda natekerezaga ko nabyishye ariko umuntu yamwe ngo nambaye neza umutuka urabonetse oya wambaye neza thank you ubuganyo nikubwiye mu kiganiro ariko uko bimeze kose kaza ndabona wambaye neza urakoze weekend uyishoje amahoro nago yagusize mu kinya oya Ugiye gutuma mvuga kari murore. Ariko kari murore ni agake. Kari murore ni arahantu hari ku cyumweru. Akari murore kari akantu. Tubwiye buriya ibintu bari barimo ku cyumweru no kuwa gatandatu. Tubwiye kari murore. Sha, nari ndi muri ndi mu masengesho. Ako ni ko kari murore. Ako ni ko kari murore kabisa. Yewe gaye kari murori we. Arira ugashije twakoranye ikiganiro uri kumbwira uti uriya mugore ugomeza wibasira Mutesi no munyeshari ni miki. Ariko natunguwe nuko nabonye hari abantu muri commentaire bavuga ati uyo nayo ni nda mugenzi we nta kindi yari kuvuga. Nda yari kundi ni ibiki? Nda ya ni ibiki? Bizi ukuntu babivuga njye nyine ibyo abantu bavuga nibyo nakira. Buriya wasanga ari byo ariko babibona. Buriya nibyo uko ariko babibona. Ati ngo ni iri gushyigikira ngenzi yacyo. Ndayambaye. Ati buriya iri gushyigikira ngenzi yayo kabisa. Ba,
Mutesi nimba narabisobanuye uburekano ngiye mbisobanure uburaya bamubaraho sinzi usono bw'uburaya icyarishye sibyo kuba barimo bo bashaka ko akurikiza ibijyanye n'amaranga mutima yabo ahubwo bari kumwifuriza kuba uho sibyo we icyo ashaka gukora arashaka kuba we uwari we akagira umuntu baba hamwe nawe donc kugira ngo yirinde ibyo byose sibyo kugira ngo yirinde babandi bazamufatirana kuko babona ari wenyine kugira ngo yirinde babandi bazamubona muri iyo cadre kuko buri umugore yo yibana umugore wese yo yibana iyo nta mugabo afite yibana niyo yaba adakora icyo kintu babona ko ari indaya rero first kuba yakwishakira umugabo ntitaye ku nshuro yaba ashatse ko zingana ibyo biza clearinga wa wundi wese yabonaga ise ngo aramujyanye yakwita ngo ajyanye uwanjye kuko umugore ufite umugabo biragoye ko wamukekeraho ko yagira n'undi mubano n'abandi bana ariko umuntu udafite umugabo nubwo yaba atagira iyo mico mibi sinzi imitwe yacu dufite date in mind mumbabare mbivuge gutyo abantu benshi tugira date in mind tugira intekerezo zanduye tugatekereza abandi nabi tugatekereza abandi bibi tukajudging abandi kuko gusa statiye either ni single mom or ni widow cyangwa se ni umfakazi byeyi wibyariye yigumira haribana gusa kuko yibana kuko ngo nta mugabo utaha muri urwo rugo tukaza twumva ko ari indaya rero kuba ashaka kwishakira umugabo kugira ngo anakliyaringa nakureho n'abamutekera ibyo bintu icyo ni kimwe ikindi ni ukugira ngo n'umubiri we utazamutuma gushaka ikintu akajya kugikiga hanze akaba aribwo noneho yinjira muri bwa buryo bwo gukora nuko nabisobanura nayo aba atanga commentaire hanyuma rero ukabona ko bariya batanga ibitekerezo byabo nabo ntabwo twabiveba ni uburenganzira bwabo ntabwo actually kwita umuntu indaya biba byatewe nuko buri wese abisobanura sibyo ubundi igisobanuro cy'ukuba ngo umuntu ari indaya nabonye abantu babitanga mu buryo babitangamo ubusobanuro mu buryo butandukanye hari abavuga ko umuntu ngo kuba yakoze imibonano mpuzabitsina n'umugabo utari uwe ni uburaya nanjye ubwo ibyo ndabyemera niko bimeze hari n'abavuga ko umugore wakoze imibonano mpuzabitsina n'umugabo urenze umwe nabo ni uburaya sibyo ko ari byo hari n'abavuga ko abakoze imibonano mpuzabitsina kubw'inyungu runaka yishyuwe cyangwa se n'ibindi by'impano nabyo ni uburaya sibyo ibyo nabyo ndabyemera ni nacyo gisobanura ubundi cy'uburaya sibyo rero muri ibyo byiciro byombi navuze ntaho ndi ntaho ndi kereka yenda uwakumva ko yenda nzi kuruta uko agiye niyizi akaba nziho icyo kintu yenda agiye ntiyiziho ubwo ni nacyo gisobanuro afite anakigumana uko ameze kugeza igihe ubwonko bwe n'imitekerereze ye izasohokeramo uwo mwanda agatangira gutekereza nk'uko abantu batekereza uko rye niko nabyita naho ndi kuba indaya se indaya abantu bitwa indaya abandi bakitwa indaya ntabwo ndi buze hano ndi bubirwanye ni uko ibitekerezo byabo babitanga ariko abantu bajya batanga ibitekerezo mu buryo bwa kinyamwuga batangite gute bajya batanga ibitekerezo mu buryo bwa kinyamwuga badafite gutukana cyangwa se badafite kujajing someone batazi nayo ubundi tubabaha ibitekerezo byanyu mutange n'ibindi no kuri iki that's fine nimba ubibona ko ndi indaya ubwo ndi indaya ubwo nimba ubibona ko Mutesi ari indaya simbizi ni ibitekerezo byawe bitewe n'uko mu mutwe wawe hameze bitewe n'umwanda uri mu mutwe wawe ariko yes ufite date in mind ikijemo cyose wemere kugisohora kuko ntabwo watanga icyo udafite mu mutwe
ufite utangiye ufite mu mutwe. Yeah. Ufite n'umwandi mu mutwe. Mhm. Ntiwa butukanye. Ntabwo ntukanye. Kako guhuza ibitekerezo se twabihuguza? Mhm. Ntabwo ntuka. Bo, ntabwo nta nubwo ngiye abantu ngo nibahuze ibitekerezo. Kubera yuko gutanga igitekerezo cyawe your own opinion. Yes. It's okay. Nta nubwo ariko reka gutanga igitekerezo tukana. Ngadikomeretse. Hanu bwo nkomeretse kunyikindaya. Cyose wanyikindaya nkakomereka. No. Ubwo mwongereho nanze ABC kuko ntabwo nunyita ikintu ndi bube cyo kuko wakinyuze. Yeah. Ntabwo yigeze babazwa nuko umuntu yagufasha atyo cyangwa se abe wowe wamenya ko umuntu agufata atyo ngo bikubabaze. Oya kuko giye mpita mbona ko wamfashe gutyo. Arimo aravuga ibiri mu mutima we. Eh arimo aravuga ibiri mu mutima we cyangwa se arimo arisobanura we. Eh ntabwo runavuze umuntu kwisobanura uwo ari we. Umuntu ntaza akakubwira ngo ngushangure igisamo. Buri umutima we burimo uramuhatiriza kugucira amarenga yuko uwo muntu koko ari igisamo. Sibyo? Rero ubwo wita abantu indaya atanabazi birasobanura ko ahubwo we haraho afite ahuriye n'uwo muntu. Icyo kintu. No muka. Yeah. Right. Mm. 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 It's me like I'm not sure. Nabyo ndabivuga nta. Ikibi niki se? Ikibi? Oh, ikibi biterwa. Rega buriya nkuko twavuze ko buri muntu wese afite opinion ye. Birashoboka ko cyaba ari kibi kuri jyewe ariko kuri wowe atari kibi. Bitewe n'uko ubyemera. Cyangwa ari atari kibi kuri jyewe kuko atari ko mbyemera. Ko atari kibi wowe kuri wowe ari kibi kuko ariko ubyemera. Nkuko dufite imyemerere itandukanye. Tunafite n'uko twizera ibintu n'uko twemera ibintu n'uko bitandukanye. Eh. Kutaje tubwo bakavuga kuti Eliane uvuga biribwo naho ubwo afite ahure n'uburayi. Ubwo niko mbyumva. Ntabwo akaba byakora byitirira abandi se. Wabushatse guhuza ibyo. Ibi bintu biri kuri imihanda byaranavuzwe ko ngo burya yaje gukizwa hari ukuntu mbere byari bimeze. Mbere simbizi ntabwo nari impari ariko ndi kuvuga ibyavuzwe hano. Biri no mu makomantere nabonye ko nawe harashyaga mbere yuko akizwa. Yarasampanana. Eh. Nuko nabyumvishe ntabwo mbizi nta nubwo mu bimushinjije ariko nabyumvisha uko yeah ngira mu magambo make avunaguye nushyiremo nyine gukomeretsa Eliane ufatute ntabwo nanamukomeretsa kuko nta nubwo mwanga just uko nabivuzeho n'uburyo bw'uko nashakaga kumuha advice kandi nshimiye Imana ko yanayumvisha yarekeye kugira ibyo akomeza gusesengura no gusesereza Eliane mufata nk'umukozi w'Imana sibyo kuba umuntu hari kamera ubundi turemanwa twebwe abantu Imana ituremana ntabwo rero kamere jyewe naremanwe nawe kamere waremanwe nituhurira mu mwuga runaka wamuguzahindura uko duteye tuzagerageza nyine tuzitwararika duse nkawo ariko still ka kantu kuko turemye kazagaragara uko byagenda kose rero kuba ari umushumba nabandi ari abashumba kandi badateye nkuko ateye ubwo nuwo nguwo nyine ni wewe tumwakire se cyangwa turamwakira nyine kuko niyo ko none se natwe dufite abatwakira uko tumise kuba yivugira ibintu byose kuba nta nibanga yigirira kishyira hanze ibintu byose kuba atanitaye ku gukomereka kwa mugenze no kubyo ntaga ibyo ngibwo nuwo nguwo nyine ni wewe tugomba kumenya ko nyine uwo ni wewe tukanamwakira uko ameze sibyo kandi ntitunabyitiranyerega ngo dufikire ahantu tubihuriza n'umurimo ashinzwe cyangwa se na titre ubwo nyine ni umukozi w'Imana nuko bajye bareba ibyo yigisha ntibakareba ibyo akora abakozi b'Imana bavuga debe ibyo yigisha ntureba ibyo akora nimba yigishije asomye ibyo muri bibiliya umva ibyo muri bibiliya wikurikize ibyo ubona bitagushimishije akora bireke tumwakira uko ameze nyine tumwakira uko ameze ubwashize yakoze ikiganiro mbere gato yuko ajya mu Burayi anagira impamvu zihamujyana avuga ko abantu b'abanyaburayi baza batwemera kandi nyamara hariya boza imirambo bakora tuzi wenda tuduciriritse and then yagize ikibazo aza n'undi gusubira ku gitangazamakuru kimwe
asaba n'inkunga barayimuha najye mbona muri commentaire ati nubwo wavuze kuri atwara gufashije ibyo ngibyo byakamusigiye irihe somo mu gutanga ibitekerezo nyine no kugira ibyo avuga aho yavuze nabi koza imirambo nakazi akandi nkuko kuko amafaranga minister ahembwa kuko yicaye muri office nziza n'amafaranga uwogeje umurambo ahembwa kuko yogeje wa murambo ari amafaranga ntabwo aza afite impumuro itandukanye amafaranga yose agira impumuro imwe sibyo kandi akamaro amafaranga tumarira ni kamwe ntabwo amafaranga kubwira ngo nyamara jyewe wankoreye wambonye jye amafaranga wambonye kuko wacu kwimisarane cyangwa se wogeje imirambo ntabwo ndi bugukorere ibi ngibi kuko wankuye hariye sibyo na cyangwa se anda kubwira ati ntabwo ibi ngibi ndi bubikore kuko wankuye hano abantu bita bayda nta nakazi gasuzuguritse kabaho kapfa kuba kagutunze kapfa ko gutungiye abantu kapfa kuba kagize rero ibyo bintu bifata nko kwishongora ndetse no kwishyira hejuru koza imirambo na cyane kwiyo mirambo tuba twozana abantu nkatwe sibyo nawe jo wapfa akakoza uwo muntu agakora akazi ko kukoza ni koza imirambo rero nakazi ndetse kanavanzemo n'ubumuntu utakabaye ushyiraho commentaire ngo unabigaye wumve ko unabipinze cyane ko umuntu woza imirambo ari akora akantu gwa bintu bisuzuguritse biciriritse ibyo bintu ni ukwishongora kandi mu mvugo zo kwishongora namwumvishe cyane akunda kugira imvugo zo kwishongora nagende gake ese dajya ku cyo gitangaza amakuru yavuze ati ingeze ahabi rwose se nyibona n'amafaranga yo gutega moto mwikumva ati ibintu bimeze nabi ariko nyamara ejo ndi mu kiganiro avuga ati nge ndi mu Rwanda nageze nyine n'amaguru cyangwa na moto ati inzu yanjye murayizi sha actually ikiremwa muntu twese uko duteye nanjye ndiyemera haraho ngera nkiyemera bitewe yenda nkiyumva cyangwa se nkishongora bo ntihagire unyumva nabi gashobora kumvikanamo ariko yenda ukumva ukabona ko umuntu yenda hari ukuntu byamucitseho ariko iyo cyabaye akamenyero kwishongora bikakubaha akamenyero biba byabaye indwara biba byabaye indwara kuko hari ukuntu wishongora ukinyuramo ukinyuraguramo tugakomparinga ibyo wavuze mbere n'ibyo uri kuvuga nyuma tugasanga ko ni ikibazo gikomeye cyane aho gufite uburwayi rero kuba atagenda n'amaguru afite n'inzu n'ibindi nk'ibyo by'imitungo ni umugisha kuri we kandi Imana ikomeze imuhe n'uwo mugisha sibyo ariko kubihuza byaterwa n'imvugo bivuzemo kuvuga ibyo bintu meze nk'aho urimo wishongora yenda urimo ugaragaza ko senda byita gute sinzi ntabwo nshaka kubisesenguramo cyane hatagira ubu bifata ko namwibasiye kuko nta nubwo ndi na hano ngira uwo nibase ndimo ndagusubiza nk'uko ubimbajije nk'umunyamakuru rero imvugo zo kwishongora sinziza narazimwumvanye kenshi ngo ntabwo nkodesha mfite amazu mfite n'amamodoka it's good kuko ni umugisha ndetse bikaba no umugisha no ku bandi kuko ntabwo yagucaho uri munyagirwa ngo reka kugutwara sibyo ariko context aba yabikoreshejemo niyo ibikibazo kuba yabigira no kuba yavuga ko bifite ntacyo bitwaye context abikoreshamo niyo yabikibazo abandi bati se no mugabo uno mugore ngo bagira umugabo muri commentaire ati niba agira umugabo amubwira iki ngo se ko umugabo yabuze umugore koko cyangwa utanga ibitekerezo bye hari ibyo yavuze ubona byasebye umuryango we ku buryo wavuga uti wenda mugabo yari kumubuza ngira ngo abantu bavuze ibyo bashobora kuba barashingiye ko yakomeje gusubiramo inkuru imwe asa nk'aho inkuru imwe kandi ngira ngo abantu batakunze sinzi ukuntu ndi bubyite batari guhurizaho point of view uko babyumva agakomeza akabisubiramo nono akabisubiramo ameze nk'aho ari gusebanya sibyo rero kandi tuzi ko igitsina gabo muri rusange
ntabwo baseba ntabwo bakunda gusebanya ntibanakunda nusebanya bakuryo banumva ko iyo iyo umugore we cyangwa se umufasha we yinjiye muri ibyo bintu abameze nk'ari gutukisha izina ry'umugabo eh nkeka ko ariho bahereye babivuga nayo ubundi kandi rega nabyo ikindi tunacyongereho mpite nanahakosoraho ntabwo mpakosongiye kwavuga uko mpamvu kuko nimvuga ko mpakosoye ndaba mvuze ko ababivuze bibeshye cyangwa se bavuze bitari ni uburenganzira bwa reka nanjye mbivuga uko mbyumva ntabwo umugabo ari ururimi rw'umuntu sibyo nta nubwo umugabo kuba uri umugabo w'umuntu bivuga ngo uramutegeka ibyo avuga sibyo igihe uwo mugore akuze ni umuntu nkawe arakuze nibyo avuga arabizi kereka igihe ubona biri kumujyana mu byaha kumukoresha ibyaha icyo gihe wamugira inama ati hindura bitwaremo muri uburyo ko ntiyamutegeka nabwo ni umukumugira inama amugira inama yatayumvishe akiringira ingaruka z'ibyaha yakoze sibyo ariko ntabwo mubwira ngo ndagutegetse vuga ibi icyo gihe yabameze nk'ari telecommande telecommande niyo du switching a televiziyo kaka tugahindura tushene tugahindura kuyindi twashaka ko bigabanuka tukagabanya twashaka ko byongera bikiyongera ntabwo umugabo ari telecommande w'umugore ntabwo umugabo ari telecommande ku mugore ngo am switching a switching switch on switch off switch on switch off gabanya volume ongera volume vuga ibi reka ibi oya kuba yamugira inama agomba kuyimugira yego ariko kuba yamutegeka ibyo avuga ntago biri mu ntuzo mu burenganzira bwe oya bituriya mugabo inganzwa eh nubundi ni inganzwa uriya mugabo njyewe niko mbibona yee na warabyivugira nyirubwite ko ehana ngo yamuhaye uburozi uburozi inzaratsi Eliane yahaye umugabo w'inzaratsi Eliane se arabyivugiye arabyivugiye ati ngo jyewe inzaratsi namuhaye hano umupasiteri nabonye abikomojeho aravuga ngo umugore ujya guraguza ngo umugore ujya kuraguza akazana inzaratsi ngo ataniye hehe ngo nuwo sambanye bari kubihuza nyine kuko kubera ko kantu nyine we yivugiye yaragiye mu bapfumo gushaka iyo miti ntabwo mbizi ntabwo nite kumwe nawe ariko ako kantu yarakivugiye yarabyivugiye ngo jye inzaratsi ndamuhaye ngo nta nubwo azaziruka biraba birasekeje abakozi b'Imana basanga aramuhaye inzaratsi zo kwa Yesu nazo zibayo sibyo inzaratsi zo kwa Yesu bo reka tureke kubyita inzaratsi yaramukubise bibiliya mu mutwe yamukubise bibiliya mu mutwe dukomeye rero dukomeye n'ingasire dushobora kuvuga dutyo kandi nyamara ibyo avuga ari nabyo wenda tukavugamira uruhande rumwe aho nanone mukese byamubwira ntago yakabyumvise akabikosora akabonamo nk'amakosa actually ibyo avuga ntabwo byaba biri kuba kano kanya iyo biza kuba biri kuba kano kanya twari kuvuga ko yabikosora ariko igihe bitari kuba kano kanya byanarangiye atakina birimo nta kosa afite ariko nimba hari aho biri kuba kano kanya icyo cyagikosore kuko wa mugani umugabo w'umuntu aba ari umuntu ni property ye yego rero kumwitiza kambyite muri ubwo buryo kumwitiza cyangwa se kumwihesha aho bure ububasha ntabwo ari byiza ariko nimba nta hantu ari gukora icyo kintu twebwe turi kubimushinja turi kumuhohotera harabandi bati uwo mugabo nawe ujya gutereta umugore w'abandi akanatera ivi yamubeshye ko nta mugore afite niwe mwakisikira bundi buriya mugabo we kugera ubwo ajya gutereta mutesi agatera ngo n'ivi niko wavuga ngo nibenye n'impanga n'impeta y'ikinyoma I don't know nagiye bibona actually naranabivuze sinzi n'impamvu ahubwo dukomeza gutunga urutoki uwo batera ivi cyangwa se uwo bagiranye umubano wihariye gusa nasobanuwe kirara cyangwa naho yagiye naho ni ikirara bo ntabwo nta muntu n'umwe ndi butunga urutoki hano sibyo kubera yuko ntabwo nzi impamvu yabateye gukora ibyo ngibyo bombi sibyo François sindi bumwite ikirara sibyo
nuri ya mugore nawe sindi bumwita ikirara kuko kuri kwabo kombina n'ubugiyewe nta kintu nkuziho. François birashoboka ko bari bamukatiye mu rugo murugiwe. Iyo ubona mu rugo nta munyu hari nta gushaka kurya ibiryo nta munyu uri kujya ku isoko kushaka. Mvuze umunyu sibyo? Rero iyo uvuze uti jyewe hari icyo ndi kubura hano hajya kugihiga ku ruhande ntabwo nagutunga urutoki kuko turi abantu ibyo tugira bezwe tugira ibyo dukenera kandi ibyo dukenera igihe ubashije kubishaka kandi ukabibona urabishaka sibyo. Ubwo rero nimba yari yabuze umunyu ntabwo agomba kurya nta munyu urimo agomba kujya kuwushaka. Hanyuma wenda wagishaka iyo ni impamvu indi Mutesi nawe impamvu ntari bumuteribuye nawe ngo mwite n'ikirara icyo gihe ntabwo yafashe umuntu ngo mushyire mu mugozi tivo tugende ibyo nta nubwo yamwibye nkuko bamwivuga ngo yaramwibye nta nubwo nari kumwita ikirari iyo nsanga ako kageso araho yagakoze kwa François hari n'undi ku ruhande yararimo nawe ashyiraho n'undi ku ruhande ibyo niho byembyita muri sense y'uburara ariko nimba yari consistent ku muntu umwe by the way anazi ko ari muri serious relationship azi ko ari muri serious relationship ntabwo ndi bumutunga urutoki. Yes yego kuko we yarari mu rukundo yarari muri serious relationship ntabwo yarazaho ibintu biganisha ariko nimba yarazi yuko umugabo uwo mugabo yubatse akajya muri ibyo bintu azi ko yubatse yarari mu makosa kuko urumva akoraga ibintu babi abizi kandi bajya bavuga ngo akabigera kabizi karya imboga karitse niko abarundi bavuga yagombaga rero no kwirengera ibizamubaho bamushyize hanze. Ugakeka rero filozofi ngena n'ubu ntarumva ubwashyize hari umwe mu banyamakuru bavuze ngo yivuganiye no François ngo ari kumwemerera ngo kujya aryamanye na Mutesi. Ugakeka ko filozofi yari kuko abagabo cyangwa abagore bagenda nzi ko bagenda mu buryo bwo kwihisha filozofi hari yuko waryamanye n'umuntu uzi ko utari umugore wawe ukaza no kubyemera ku buryo ubyemera ku karubanda Yesu zofiwa ikuru ntabwo bibaho. Umugabo ubundi reka mbasobanura umugabo icyo kiremwa kitwa umugabo icyaricyo. Sibyo? Umugabo nubwo wamusanga mu gikorwa. Burya yakubwira ko bari barimo barwana. Ntashobora kukwemera ko ibyo bintu yarabirimo. No haswe nyuma y'igikorwa ngo aje kubyemerera ngo ibyo bintu byarabaye. Kiriya ni ikinyoma cyambaye ubusa. Ugakeka kuvugwa rero ko byabigamije iki nimba ari François wabyemeye koko yaragamije iki niyo mpamvu abantu bahindukira bakavuga bati nyamara hano hantu harimo ikintu gikomeye cyo bamwe cyangwa se team imwe yabishaka kurwanya umuntu runaka hasa abantu runaka obviously ni ibintu bigaragara nise nimba umuntu aza akiyemerera ngo ibyo bintu byarabaye mukuri abagamije iki nyine surukika arimo ngo arimo aratanga statement y'ubuhamya sibyo uri kuri public kandi uziko public uri mubwira ibyo bintu uri gusebya uvuga na uri isebya first uri gusebya nawe ibaze umugabo ufite umugore mu rugo kuri kamera kiyemerera ko yaryamanye n'undi mugore utari umugore nta mugabo wakwemera yuko yacinye umugore we bibaho nta mugabo wabyiyemere nabibasaho nabahaye urugero ubu umugabo ashobora kugenda agacinya umugore we hariya umugore akaza pa akabigwa akabibonera bari mu gikorwa aho bibera birimo bibo kanamwikure akabyibonera urumva akanamwikuriraho yego akamukuraho kamukura ku mugore icyo gihuza ukuntu umugabo akubwira genza aho byabaye yaramubwiye ati reka twe turimo turwana se mwarwanye mugera aho mwambara ubusa kitatwarwanye neza neza imyenda ituvamo hanyuma ibavamo ni munahuza n'imibiri
ngo nuko twisanze amugira umusazi urumva yabyiboneje none wari mu navuga ngo yaraje abyemera nyuma y'igihe harimo ikibazo harimo ikibazo nabandi bagabo batubwire hano nta mugabo wakwemerera icyo kintu reka reka wishinje ibyaha harimo ikibazo gikomeye harimo rero muyo mwe mafaranga wowe hari umuntu wakubwira ngo ufate kwa mafaranga se abantu benshi bagiye bambwira ati bagiye amafaranga kugira ngo njye mu yoti ni serya bikawe nta haruye afite ngo yame na usebye abantu se haruzi uyafite ngo yame usebye umuntu se ke na yakira sinkubeshye yi na yakira ugasebye umuntu umuntu aje akambwira ngo ha amafaranga ugira umuntu usebye nakubwira nti yame ndamusebye bamara kuyama nka yarya ugategeza ko nzasebye umuntu nka kwihorera bakuru ugeshejwe kajyo nokifi rero reka reka ntago byakora imana uzi kutagishye itazyemera buri yareka nkubwire na satani buri haruko nigishyiramo akantu kuba umuntu satani yibona uri murenganya umuntu nage yemera ko ibintu byawe bikora cyane na yarya amafaranga yawe na yarya uzi ngo ngiye gusebya umuntu ugategereza ko musebye ukabibura cyane Nimuke ndamuke. François nimba ari kutwumva koko azaduha amize ko yaryamanye na Mutesi. Atubwiye yarabishyize ku karubanda gamije iki? Kuko nkuko arira yarabivuze sinzi ko umuntu w'umugabo yavuga ko yaciye umugore we nyuma. Noneho nyuma y'igihe. Oya. Harimo ikibazo. Harimo ikibazo. Usibye ko na naho twigeze tunabona usibye ko n'abamuvugira ko yivugiye ko ngo basambanye. Bashobora kuba nabizo nkuru zitarizo. Zishobora kuba ari zitarizo nazo tuzirebeho. Hari ahantu twumvisha amajwi François abyivugira. Cyangwa nabo barabimuvugiye bavuga ko yabivuze. Noneho hari ikibazo. Azabarege rero. None. Kuno gushyira umuntu ku karubanda. Nabishaka. Nabona bifitemo inyungu. Kuko naje gusanga ibintu byose muri iyi sabana bose baba bifitemo inyungu itabifitemo inyungu ariko birashoboka yari umugore we yavuga ati kugira ngo mabarire emera ku karubanda ko agiye guwaciye inyuma tumva bataba bamufashe ku ngufu Sese bisanzwe muri no myiza abagabo nibambwiye ati mu rugo byaradogereye abagabo nicyo kintu basigaye bambwiye ati reka mu rugo sa umugabo kivuga uburinganire bwawe uburinganire ariko abo bantu nabo bitwaza ibyo bintu ngo by'uburinganire n'uburinganire nabo ntabwo ari byo None se ubundi uravuga nabi uvugira inabi iki niyo kuvuga nabi buretse gato utandakaza kuri kamera ngo iki ki igitsure kitsura kijya he ngo igitsure nicyo kikugira umugabo Excuse me, igitsure nicyo kikugira umugabo. Wapfuye arihuse noneho atabonye ibyo mvugiye kuri kamera. Igitsure wenda reka nkubwire dare. Buretse utandakaza kuri kamera. Igitsure buretse igitsure mu buhe buhe ntabwo ndiho mbyumva. Ushobora kuza mu rugo n'urugero. Ndamu atinze gutaha. Kama ariko izisanye kumva wenda bagiye mu bintu bidasobanutse. Bidasobanutse nk'ibiki nshobora kujya nk'ahantu wenda ntabwiye umugabo bidasobanutse bijyamo umuntu urwaye mu mutwe kuko ntabazi ibyo arimo ariko umuntu ufite mu mutwe hazima ibyo aba arimo byose biba bisobanutse kuko aba azi ibyo akora azi n'impamvu abikora mu gihe utabyemeranyijwe n'umugabo si ubwo byasobanuka bite none se wowe igihe cyose ugiye umuha raporo mubana niko mwumva byakagenze Exactly ku mpande zombi sibyo ku mpande zombi yes niko mbyumva uretse uvuga kugira kuri kamera abazumva kugira kuri mikoro uvuga abantu bagomba guhana raporo iyo mwari ati ngiye aha ndagaruka size n'izi uri kumva aho hantu tuhashimangire neza yego umugabo umugore agiye mu bintu bidasobanutse ariko sibyo ko reka tureke kubigira n'ubwiru njyewe hari ahantu nzi sibyo umugabo yavugaga ati umudamu wanjye ataha saa saba saa munani saa sita urikumva nta gahunda z'akazi nzi aba yagiyemo ntaki ariko sinshobora kuvuga
Oya aho uwo mugore ni kirara uwo. None se umugore we ni kirara. Ariko icyo nshaka kuvuga. Ubundi biriya bintu abantu ntibananyumve nabe ngo bumve ko ndimo shega ngo abagore ngo nibikore ibyo bishakiye. Sibyo? Nta nubwo ndimo shega ngo abagabo bikore ibyo bishakiye. Nta numwe ufite uburenganzira bwo ufite ibyo yikora mu rugo. Biriya ni complementarity. Kuzuzanya. Sibyo? Nimba utari muri gahunda z'akazi uri gukora iki hanze y'urugo? Wowe umugore. Wowe mugabo se weho uri gukora iki hanze y'urugo? Nimba utari muri gahunda z'akazi, utari mu nyungu z'umuryango, utari mu bindi bifite ubusobanuro nk'uko wabimbwiye. Bagiye kureba izindi modele abandi bagore modele bambaye nyina ayizanira umugore. None umugore wagiye kureba izi abagabo abandi bagabo bambara kugira ngo ayizanire umugore. We byakwanga na gusani twikiri nyari nyine ne ezo excuses rega mushaka gushye kugenda mutwongeraho kugira ngo mugiraho muhengamira je nizo nakunda nta muntu numwe ufite uburenganzira bwo kugira uko aremerera undi cyo nshaka kuvuga ngo abo muzigo wa mugenzi we ngo nukubera ko ngo je suis énorme twe énorme excuse me kuri énorme se kuri utagumye wibana unimba wihagije ya gusa mu magambo make y'abantu babana bakurushushanye nayo mbivuze mu kandi kanya nongorera nawe wabaye inganzwa ya nago nyine wabaye inganzwa nago basorome ya Afrika bisa nago bamanzaratse bakugiriye oya nta muntu wangiriye yasa nara wumvise madame wanjye abikubwira ari ukuntu mbizi moko bakugiriye ako yakugire ku musozi urazira ziriya zo ku musozi zo ndazemera nese mbi cyane ziri imana ibateyeho kashe hari yo nibeshye nkuko biturukona ko gahunda zimeze hariya umugore yagiye ku mavi akajya imbere y'imana akajya imbere y'uwiteka akarira ati mana dore nshyize mu biganza byawe uburinzi bw'ubwawe ukibeshya we mugabo cyangwa we mugore ugatana imana igukubita urubanda ukagaruka utubura twashyushye uvuze induru uko bimeze iyo wagiye ahandi imana igukubita ukabona ukakaza kashyushye ndetse nubwo bitagukubita buriya hari wavayo kiburo gikonje mbana nabyo n'ikintu nacyo nicyo Não, nem me furo. Não, nem me furo. Não, Uzibes. Zalikatamo kabisa. Yitingara. Sata we. Ndaira, tukana ku musozo y'ikiganiro. Ubundi ibyo bwabyo. Gusebye mu ruhame ngira ngo hari cyaki bihana ibyo bwabyo wisebeje ku giti cyawe. Kwiyandagaza mu ruhame ngira ngo hari amategeko abihana noneho niyo wabikoreye mugenzi wawe nabyo uko byagenda kose hari amategeko abihana ku cyawe giti hari ibyo ushinje yani ko yaba yarandagaje buriya rero kankubwira ikintu hari abantu bazi ko ngo gusebya ngo bihinduke icyaha gusa iyo waje ukavuga ibintu bitari byo wari uzi ko niyo waje ukavuga ibintu biri byo byarabaye ukabishyira ku karubanda uba wakoze icyaha uba wakoze icyaha buriya yashatse yamwitendekaho mutesi nyine azashyiremo imiyaga abishyire akore nyine nk'umushumba ashyiremo imiyaga ariko icyaha cyo cyarakozwe icyaha cyarakozwe pe ikintu nubwo cyaba ari cyo ufite na proof uburenganzira ufite kuko bibaye ari ibyo abagore n'abagabo ibyo dukorera mu byumba byacu umugabo ashatse yabishyira hanze cyangwa umugore ashatse yabishyira hanze biremewe se uburetse turabizi twe abagore n'abagabo
ibibera mu cyumba kibanga. Okay, kambivuge gutyo. Mu cyumba kibanga. Abishatse abishyira hanze. Cyangwa se nawe ukabishyira hanze. Sibyo? Ariko yabakoze icyaha amategeko yamukurikirana. Cyane. Rero abantu bantu banitiranye icyo kintu ngo bavuge ngo kuba ngo giye ngo nimba naravuze ukuri. Kugiye ngo nimba naravuze ukuri ngo nta cyaha nakoze. Ukuri biterwa iyo yari ukuri kwawe ariko gusebya mugenzi wawe stili cyawe wagikoze. Ya. Okay. Ubwo rero mpite mbonaho n'umwanya wo gusabira imbabazi wakoze icyaha hazashyemo hazajyemo imiyaga. Okay. Era urakoze hari ikintu nshinja ngo iki kiganiro ngo kirangire ngo usabe imbabazi. Usabe imbabazi public. Nakoze ikize kutari kugisobanura. Usabe imbabazi public. Basabye imbabazi. Sawa. Nabo bazisobanurira ibyo bavuzemo babyumvise. Era urakoze cyane bari guha umugisha. Cyane nawe.